Rayon Sport rero, Rayon Sport yatangiye imyitozo ejo ngo urayisubukuye. Ko numva mikoro yawe ntazi ahantu igiye. Ku munsi w'ejo nibwo hasohoka imyitozo. Icyo abantu bamenya ni uko ari imyitozo iri gukoreshwa n'umutoza umwe wenyine, ni umutoza wungirije, bamwita Kwenani Serami. Turimo kuvuga ko umutoza wungirije yitwa Serami Kwenani, akaba ari umutoza wungirije Robertinho. Impamvu hari wenyine, birumvikana ko Robertinho aracyari mu biruhuko. Biteganyijwe ko iki cyumweru kiza kurangira yahageze. Hanyuma ubwo yakaba ari kumwe na Ayabonga Rebitsa, ariko twarabivuze ko Ayabonga nawe yamaze gutandukana n'ikipe, ndetse n'ikipe yamaze kumusezera ku mbuga nkoranyambaga zayo, yagiye iwabo mu gihugu cya Afurika y'Epfo. Ubwo birumvikana ko rero umutoza wungirije we yahisemo kutajya mu biruhuko, wenda yanabiganira n'umutoza mukuru amubwira ngo niba ngiye wowe wasigara. Hanyuma ubwo abakinnyi babo bose barahari, ubwo ndavuga nyine abari bari mu Rwanda, cyane cyane nk'abakinnyi bari bari mu ikipe y'igihugu, yaba Kanamugire Roger wagize match nziza cyane ikipe y'igihugu, rwose abantu baramuferese cyane, Cyane yitwaye rwose. neza iriya match, yagaragaje ko no kubanzamo muri siporo bikwiye. Ubwo na Serumogo Ash nawe ntabwo yakinnye nabi mu ikipe y'igihugu. Ubwo na ba Iraguha Haji nyine bose baragarutse, bakoze imyitozo ku munsi w'ejo. Ariko nyine ku bantu bari mu Nzove, bari bategereje kureba niba baza kubona umukinnyi nka Azizi Basane Kuranya, Kuranya. bavuga bati turebe ko wenda yaba yaje, kuko amakuru avuga ko Azizi Basane yagomba kugera i Kigali ku munsi w'ejo, kuko amafaranga yashakaga yarayahawe. Kuko yanga ashobora kuba yarahageze. Yarayahawe, yahageze nijoro. Birashoboka cyane ko Yahageze. yahageze nijoro. Yahageze. Yahageze nijoro, nibyo, yahageze nijoro. Ariko ubwo nyine imyitozo yo ku munsi w'ejo ntabwo yayikoze. Amakuru meza rero ni uko rwose amafaranga 8000 by'amadolari bari bamusigayemo yarabihawe, nta kibazo na kimwe gihari. Agomba kuza agakomeza gukina. Ariko rwose ahantu Rayon Sport narayitinye kuzana umukinnyi mukadiringa muvanye mu kipe nka Coton Sport de Garoua, waciye mu makipe y'abato nka Nantes, urumva ukuntu aremereye, mukadiringa mukumvikana 10,000, byo ubwabyo byari bikomeye cyane. Muri ibyo 10,000 nabyo nubimuye byose ukamamo Ukamuha bibiri, bibiri. ukamamo bibiri, ukamasigaramo umunani. Bari badirinze bikomeye Rayon cyane. Sport ni abadira beza erega, bariyizi, barisobanukiwe. Ubwo rero yishyuwe, agomba kubafasha mu mukino bafite wa Polisi ndetse no mu mukino wo kwishyura. Ubwo byavuga ko ashobora kujya mu gihugu cya Tanzania, bishoboka cyane ko ari na chantage byari kugira ngo wenda Rayon Sport nyine ibyihutisha mu bijyanye no kugira ngo bamwishyure umwenda bari bamubereyemo. Ni byiza cyane ko umukinnyi nk'uwo aza muraroma nyine aje kugufasha. Hanyuma undi urahagera uyu munsi utari imyitozo ni Prince Elanga Kanga, uyu musore ukomoka mu gihugu cya Congo Brazzaville. Nawe yari yagiye iwabo mu gihugu cya Congo Brazzaville, ariko nta kintu cyari cyamujyanye nawe, nuko amafaranga bari bamurimo ya recruitment yasigaye ntabwo yari ayafite. Nawe amakuru ahari nuko yamaze kuyahabwa. Ni abakinnyi babiri wabonaga ko basa naho babangamiye umutoza, cyangwa se kuba atabafite byuzuye byari bibangamiye umutoza. Ntekereza ko nawe aho yari ari mu biruhuko yarabyihutije cyane, avuga ati mugerageze uburyo abo bakinnyi mubishyura, iminsi mikuru ivemo mwamaze kubishyura, kugira ngo tuzajye gukina n'ikipe ya Polisi bahari. Ubwo rero Rayon Sport yakubise iyo bwabaga, ikubita ibipfunsi, amafaranga barayabaha. Kuri uyu munsi biteganyijwe ko aba bakinnyi baza gukora imyitozo nta gihindutse, niba nta kibazo bavanye mu bihugu byabo, bakaza kugaragara mu myitozo, yaba Prince Elanga Kanga ndetse na Azizi Basane, kugira ngo bakomeze imyitozo bitegura ikipe ya Polisi, kuko barashaka gusoza imikino ya phase aller. Bafite amanota 6 bagiye gukinira Kwizigira agoye cyane. Agoye, agoye. Agoye, yaba ikipe ya Polisi Yaba na ndetse Mukura. n'ikipe ya Mukura. Nyuma ya match ya Polisi, match ya Polisi yatsinzemo umukino uheruka, batsindaga iyihe? Batsinze Gasogi United Batsinda 2-0. Gasogi. Igitego cyiza cyane, Elijah. Ni Elijah, igitego cya kabiri nayo gikunze cyane, ahindukira akarekuramo umukwajyo ukomeye cyane n'imoso. Cyane. Nyuma y'uriya mukino rero harimo abakinnyi twabaye ba Polisi, nari ndi kumwe na Jarike na Dinyo, turavuga ati ko mutsinze ubu murera murayiva imbere. Abakinnyi bari nka batatu kandi babanza baratubwira bati abatoza bacu baramutse batagize ubwoba, ntibagire ubwoba, iyi Rayon Sport twayitsinda, atariko nibagira ubwoba izadutsinda. Turavuga ati akagoma nikavuga muzahita mugira ubwoba. Ati ubwo abareyo urumva nyine batinya uriya murindi w'abareyo, bakagiramo ubwoba no gupanga ikipe bikagorana. Ariko Rayon Sport ni ikipe igize phase aller nziza, igize phase aller nziza kuba abakinnyi bagarutse kandi n'amafaranga bari bemerewe cyangwa se ya recruitment batari barahawe bakayahabwa, ni ibintu byiza cyane, birongera bazamure boosting morale yabo. Ariko amanota n'ubundi 6 bagiye gukina ni amanota y'ingenzi kandi akomeye. Ikipe ya Polisi ntabwo ari ikipe mbi, ni ikipe nziza. Ikipe ya Mukura ntabwo ari ikipe mbi, ni ikipe izi kwihambira ku makipe y'ibigugu. Ngira ngo ni amanota kandi bakeneye cyane, Iber, kubera ko hagati yabo na APR harimo amanota Ubwo ifite 33, harimo amanota 8. 8. APR ifite ibirarane bitatu. Yego, ifite imikino itatu igomba gukina Imikino kugira ngo itatu. isoze 15 ya phase aller. Rayon Sport ikagira ibiri. Vuga ngo Rayon Sport ikoze ikosa muri match ya Polisi na Mukura, tuvuge ikanganya nka match imwe igatsindwa indi, ikagira inota rimwe kuri atandatu, APR igatsinda imikino yayo itatu, itatu, tayari ubwo Rayon APR Sport yaba APR isigaye. yatigira 34, Rayon Sport mu gihe yaba yanganyije aba yagize 34, basoza phase aller banganye. Oya, kandi APR ifite Ifite 20. 25, ibonye Atanu. icyenda mu Yagira mikino itatu, 34. yagira 34. Rayon Sport ifite 33, ibonyemo rimwe yagira 34 nayo, basoza phase aller banganye. Urumva ko bisaba kwitonda rero. Biba ari ukwitonda cyane, bo bose bagomba gufunga détail kuri izi match basigaranye. Ngayo nguko rero, reka tubabwire yuko turi bugeze ku isaha y'i saa 6. Urubuga rw'imikino uyu munsi rurasozwa saa 6 zuzuye. Turahari cyane, amakuru ari cyane menshi. Mu isaha ya nyuma turakora amakuru yaranze umwaka.